abantu babajwe n'abakristo bivanze n'amahanga kubera gutinya ibihe n'imibereho. Imana ibabajwe n'abakristo bari ibitaribwa banywa ibitanyobwa kubera gutinya ibihe, kubera gutinya ubuzima n'imibereho. Ninde wababwiye ko bamuvoma hakamye? Ntabwo aho itorero rivoma hakamye. Amariba y'abakiranutsi ahora asendereye. Abantu baceceke basuzugure Satani. Wongere wivuge Satani hejuru umubwire ngo Shitani. Ceceka n'amagambo yawe. Imana dusenga n'inyamaboko. Iyo abantu basenze Imana ibaha imbaraga. Icya kabiri Imana ikora mu masengesho. Abanzi baraneshika. Iyo dusenze abanzi baraneshika. Abanyamasengesho baterura hakomeye haremereye. Duherutse kwerekwa igicu. Igicu kiremereye ngo gishaka kugwira isi. Imana niyo kwizera. Abantu byananiye mubirekere Imana. Imana niyo kwizera. Izakora ibintu bikomeye. Ibyaha byinshi abantu bari gukora bari kubiterwa no kutizera Imana. Gushidikanya muri bo ko hari Imana yananiwe. Imana ntiyananiwe. Wowe nubwurira hari abari gushima. Wumvise hano umuntu uvuga ngo nabonye imirambo y'abana. Imana irabazura ndabibona. Imana niyo kwiringirwa. Nanjye nyifite, nanjye Imana. Nanjye Imana yaranyiyeretse. Mbabwire, Imana yaranyiyeretse. Zaburi nshya. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo 7:24. Tugeze 29 dusoma. Nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu, ntiyagwa kuko yarishinzwe ku rutare. Kandi umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu iragwa, kandi kugwa kwayo kwabaye kunini. 28 Yesu amaze kuvuga ayo magambo yose b'abantu batangazwa no kwigisha kwe, kuko yabigishaga nk'ufite ubutware, nta se n'abanditsi babo. Imana ishimwe. Si minota myinshi ndi bukoreshe, ariko sinamike. Ashaka kukubwira ko ukwiriye kuba umukristo udahindurwa n'ibihe. Ibihe muri ibi bihe bya none biragoye gutandukanya umukristo n'utari umukristo. Kubyina turabyina, kuririmba turaririmba byiza, no kubwiriza turabwiriza, ni byiza cyane. Ariko ubukristo bwacu buri gukemangwa. Ariko ndabibutsa ko ubukristo budahinduka, ariyo mpamvu niba twitwa abakristo tudakwiriye guhinduka. Imana ibafashe, ibakomeze, ibahe imbaraga uburyo mutwara ubukristo, uburyo ibihe bitabahindura, ahubwo mwe mukabihindura mu izina rya Yesu. Imana ihimbazwe cyane. Iby'isi Yesu yabinkuyemo kubw'amaraso n'ibinkanguro, nunamye imbere y'umusaraba Yesu yanyejeje mu maraso ye. Ye nkunda umukiza wanjye wanyiguriye Igoligota ku giti. Ye nkunda umukiza wanjye wanyiguriye Igoligota ku giti. Nari nazimiriye mu byaha ndimbatayishari n'inzangano, umunsi w'amateka nkutinya ankirisha amaraso ku musaraba. Ye nkunda umukiza wanjye wanyiguriye Igoligota ku giti. Ye nkunda umukiza wanjye wanyiguriye Igoligota ku giti. Nge nari mbata mu mudendezo, nge nari mpumyi arampumura, nge nari ntumbi maze aranzura, nimwumva ayo mahoro Yesu yampaye.
mukiza wanje wanyiguriye gorigo takugite. Aleluya. Yesavuze ngo wumva ayo magambo yanje akayakomeza. Ameze nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura yaraguye, imivira temba n'imiyagira huha. Ubyo byose birasa bikubita kuri iyo nzu wiyise igihagaze. Ariko kandi aravuze ngo uwumva amagambo yanjye ntayakomeza ameze nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi, yafashe ubutunzi bwe ibifaranga bye byinshi abyubaka ku musenyi, ngo maze imvura iragwa imiyaga irahuha n'imivuna iratemba. Bibiliya yavuze ngo byose biraza byikubita kuri iyo nzu. Bibiliya iravuze ngo iragwa, kandi kugwa kwayo kwabaye kunini. Ndashaka kubabwira ko Kristo yagaragaje ko ubukristo bwanyu buzapimwa. Dore ikizabupima ni imiyaga n'imiraba, ni imiyaga n'imivo, ni imvura nyinshi. Ibyo bisobanura ibibazo byiyongeranya ku manywa na nijoro. Ariko Yesu agaragaje ubudahangarwa bukomeye bw'abakristo. Imana ihimbazwe cyane. Iteraniro Imana ihimbazwe cyane. Yesu agaragaje ko umuntu ufata ijambo rye akarikomeza, imiyaga nubwo yaza imusigiha ahagaze, imvura ngo nubwo yagwa ikaba iy'amahindu irahita ikamusiga ahagaze, yewe imivu ngo nayo iraza igatemba ngo bigahurura na byinshi, ariko ngo bigasiga umukristo ahagaze. Arimo araririmba, arimo arashima, avuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda nda amahoro menshi, kubwo imbabazi ze nyinshi nda amahoro. Ndashaka kubabwira ibintu nka bitatu, navuze ngo ndagerageza guhuza n'iminota kuko Imana ni yacu. Kaleba, Salama, Tatikita, Mandona. Ni iki kibaye? Aleluya. Aha. Bibiliya iravuze ngo ntidukwiriye kuba abantu badakomeza ibyanditswe. Noneho njyewe nje kukubwira ngo umukristo uhura n'ibihe akabipeza, uko byaba bimeze kose akabipeza, noneho agashyira mu bikorwa iby'Imana ishaka, ntashyira mu bikorwa iby'ibihe bishaka. Iyo ibihe bije bizana amabwiriza yabyo, ariko n'Imana ibifite amabwiriza yayo mu bantu bayo mu bihe. Kugira ngo ugaragare ko uri umukristo ni uko ushyira amabwiriza y'Imana mu bihe, ntushyira amabwiriza y'ibihe Imana ihimbazwe cyane. Munikirize, Imana ihimbazwe cyane. Ndagira ngo mube abantu bahombye ibihe mu izina rya Yesu. Mube abantu bahagaze bahombye ibihe na shitani, bahombye abadayimoni, bahombye abarozi. Mube abantu batanga ijambo ry'ikinyuranyo mu bihe bitandukanye n'iryo jambo. Niba ari igihe cyo gupfa, tangaza kubaho. Niba ari igihe cy'intambara, tangaza amahoro. Niba ari igihe cy'ibibazo byinshi, vuga ko yaremye ijuru n'isi ari ibigenga. Imana ihimbazwe cyane. Ariko ubu ndi kuvuga gute? Ibintu bitatu bishobora kugufasha kuba umukristo udahindurwa n'ibihe. Icya mbere ni ijambo ry'Imana rigira umumaro, ndavuga nka bitatu gusa. Ndihuta, uwa mbere, Dawidi yaravuze ngo ijambo ry'Imana ni itabaza. Zaburi y'ijana na cumi n'icyenda umurongo w'ijana na gatanu yaravuze ngo ijambo ry'Imana ni itabaza ngo rimurikire ubugingo bwe no mu nzira acamo. Ndashaka kuvuga ngo ijambo ry'Imana ni umucyo w'isi. N'ubu Petero we yaravuze ngo dufite ijambo ryahanuwe mu gice cya mbere cumi n'icyenda ngo rirusha ayandi yose gukomera. Aravuga ngo muzaba mugize neza nimuryitaho. Yaravuze ngo rifite ubushobozi bwo gukesha ijoro ngo rikageze umuntu mu gihe inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira.
ituruka ku mwami Imana. Kubera ko bitarumvikana neza, urugero rwumvikana. Mutekereza ko Abisirayeli bageze ku nyanja itukura mu gihe cyo gucikama inyanja. Mutekereza ko yacitsemo rya inyanja yacitsemo nijoro. Inzira yabonetse mu ijoro. Kandi abantu baciriwe inzira bagombaga kugenda. Ariko nkunda Imana ya Isirayeli. Ngo inkingi yabajyaga imbere bava imbere. Bibiliya iravuga ngo ibajya inyuma. Yari ishinzwe gukora iki bene data? Ngo yari ishinzwe kubamurikira mu nzira icitse. Ndashaka kubabwira ko muri mu gihe cy'amasezerano Imana izakora imirimo ikomeye cyane. Etaje zizubakwa, abagabo bazaboneka n'abagore, yewe imiryango izagwira pe. Ariko ndimo ndavuga ngo ubutunzi bwinshi mufite butamurikiwe mwabuririramo mwabuborogeramo. Ndavuga ikire ijambo ry'Imana niryo rimurika. Imana ihimbazwe cyane. Imana ikinzira irema n'urumuri wimurikira kugira ngo abaciriwe inzira batambuke. Nimo ndavuga ngo Imana igucira inzira ariko inakumurikira mu izina rya Yesu. Tera haleluya. Mana ya Isirayeli gucira inzira ariko unamurikirwe wa unamurikirwe wa kugira ngo forode zitaza. Inyanja yacitse mu ijoro kugira ngo umuhanda udasubirana batabizi bakayigwa. Yohana yaravuze ngo mbere na mbere hariho jambo. Aravuga ngo jambo uwo yahoranye n'Imana. Aravuga ngo jambo uwo yari Imana. Aravuga ngo ibintu byose niwe wabiremye. Aravuga ngo mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Ijambo nashakaga riravuga ngo muri we harimo ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Ndimo ndavuga ngo gira inzu ariko iyo nzu imurikiwe abadayimoni batayijyamo. Ukaryama mu cyumba kimwe bakaryama mu kindi. Gira umugore ariko amurikirwe n'umucyo w'Imana. Gira umugabo ariko amurikirwe n'umucyo w'Imana. Iryo ni ijambo rya Kristo. Tera haleluya. Ijambo ryawe mwami Yesu. Imibabara abantu benshi bafite amafaranga ariko byarabayobeye. Ajya muri sara akabona umwijima, yagera n'umucyumba agahura n'umwijima. Mu nzira camo byabaye umwijima ariko ufite ijambo rya Kristo muri we. Imana ihimbazwe cyane. Ni byiza cyane, ni byiza cyane gusura famili yamurikiwe itunze ijambo ry'Imana muri iyo nzu. Ni nema alamena tikita labona akita peno alo trebela singona atikita. Ijambo ry'ubuhanuzi muri iri teraniro nuko Imana igiye kwica imigambi y'ishakura wayiko. Imana igiye kwica kagenza na banyira kagenza. Imigambi y'ishakura irananiwe, imigambi y'abagome irananiwe, imirimo y'abarozi irananiwe, ibitayo ubwoba bicitse intege, amagare ya Farawo arakutse. Imana ikoze ibintu by'imbaraga abayifitiye icyizere. Haleluya. Teolo mena penasena peniminiwa shalola mena atakitando. Aha, bigenze bite buriya? Hasigaye nk'iminota itanu. Si kinyoma ibyo mvuga ndi imbere ya Kristo uzambaza ibyo navuze. Iri teraniro riteraniye imbere y'Imana. Mutagira ngo muteranye mwenyine nayo irahari. Nyakubahwa iyo ageze mu baturage abaha umwanya wo kubaza no gutanga ibyifuzo. Hari ibintu Imana igiye gukemurira muri iri teraniro. Hari ibintu Imana igiye kurangiriza muri iri teraniro. Iby'imiryango yananiwe Imana igiye kubikora. Ibyo abantu bananiwe Imana igiye kubikora. Ibyo diplome yawe yananiwe Imana igiye kubikora. Aho imiryango itakugeza Imana igiye kuhakugeza. Dore imigozi y'abamwe igiye gucika. Hari n'abagiye gukingurirwa inzu z'imbohe bagasohoka. Imana muyiterera haleluya. Welo mena salaba. Ah.
Aba yanyoye bose bararunse yara ogeje aba indura ibzare nyabishape aba yanyoye aba yanyoye bose bose abara bararu unse yarabogeje yara bogeje Bafite inyota nimuze kumazi yuhingo afite ifeza nawe naze kuko atange Imana ni igitangaza. Kristo agaragaje ko iyo urikomeje rigukomeza. Kuvuga ngo imiyaga n'imiraba bizaza ufite ijambo bye kukunyeganyeza. Igisobanuro kivuga ngo uzarikomeza rizamukomeza. Ndagira ngo ubwire mwene so ngo komeza ijambo ry'Imana rizagukomeza. Komeza ijambo rya Kristo rizagukomeza. Komeza ijambo ry'Imana rizagukomeza. Imani, haleluya! Komeza! Kandi ntirikomeza abantu mu bugingo gusa no mu buzima busanzwe uwarikomeje riramukomeza uwarikome ariko mwayikomeye amashima uwarikomeje riramukomeza komeza ijambo ry'Imana umumaro wa gatatu Dawidi yaravuze ngo nararibitse rirandinda ngo ntagucumuraho icyakabiri kizatuma umukristo utanyeganyezwa n'ibi udahindurwa nabyo nukugirira Imana icyizere. Bakristo mugirira Imana icyizere. Nicaye kuri iriya ntebe. Numvise ijwi rimbwira ngo mbabwire ngo iyabarinze mu kwa mbere, ikabarinda mu kwa kabiri, ikabarinda mu kwa gatatu, ikabarinda mu kwa kane, ikabarinda mu kwa gatanu, ikabarinda mu kwa gatandatu, ikabarinda mu kwa karindwi, ikabarinda mu kwa munani, ikabarinda mu kwa cyenda, ukwa cumi ikabarinda, ukwa cumi na kumwe muri kumwe nayo. Ijwi ryambwiye ngo mbabwire ngo muyigirire icyizere uburinzi bwayo ntibwananiwe imbaraga zayo ntizananiwe tera haleluya girira Imana icyizere kandi Imana niyo kwizerwa abakristo Imana ya Isirayeli niyo kwizerwa niyo Alfa Imana niyo Omega ibintu byose bitangira ibirebo bikanasoza ibirebo Imana iteye ubwoba ifite imbaraga zikomeye cyane abanyabwenge bo mwisi batashiki nu arize za geography na za eswa bayobewe imikorere y'Imana mbabwira urugero ninde wa muri mwe uramenya igipimo cy'umwuka humeka ngo avuge ngo nibura ngize nka gatanu kuri kangahe ubu nge mfite iki gipimo ninde muri mwe ninde muri mwe watwise umwana gakura byumva amaguru yajya akavuga ngo amaguru agiyeho amaboko agiyeho ninde umusatsi wameze akavuga tugiyeho inzara zajya akavuga ngo ngiyeho kuko Imana yabikoreye muri wowe ikabikora mu ibanga biri gukorerwa muri wowe imbere niko Imana irimo irakora imirimo yayo mu ibanga wikwibaza ngo bizacaye yaravuze ngo nzatembesha imigezi mu butayu nzaca inzira mu kidaturwa
wicika intege nje guhumuriza umukristo wateranye none imana iracyari yo kwizera nubwo rikome iracyari yo kwizera ikomera amashimana Israel yigirira icyizere uvuga ijambo ritandukanye n'ibihurimo none nibakubwira ngo urapfuye ubabwire ngo muceceke mbayeho kuko imana ya Israel niyo imbesheje tanga ikinyuranyo none abasore ndabahumurije cyane imana niyo kwizerwa abakobwa ndabahumurije cyane imana niyo kwizerwa abantu byananiye mubirekere imana imana niyo kwizerwa izakora ibintu bikomeye tuyiha amashi menshi sigaranye iminota itatu ibyaha byinshi abantu bari gukora bari kubiterwa no kutizera imana gushidikanya muri bo ko hari imana yananiwe imana ntiyananiwe wowe nubwo urira hari abari gushima wumvise hano umuntu uvuga ngo nabonye imirambo y'abana imana irabazura ndabibona imana niyo kwiringirwa nanjye nyifite nanjye imana nanjye imana yaranyiyeretse mbabwire imana yaranyiyeretse nariye ubugari bwa nyagiwe ndyama mu mvura imana iranyiyereka none mbahagaze imbere sinigeze menya umubyeyi umbyara ngo ni nani ariko imana yahagararanye nanjye none ndiho ndakuze ubu mfite umugore jyewe mfite n'umwana jyewe imana niyo kwiza ibi mbibabwira iki mwizere imana imana irakora imana ijya yitamurura ibintu by'ubutiku n'udusutwe no kutayigirira icyizere abapagani bavuga ngo urapfuye uti ndapfuye abapagani bavuga bati ibihe birakomeye uti birakomeye birakomeye ari byo iyabiremye niyikomeye ayo mashuri yo guturagurika aricyo abayifitiye ikize bavuga ngo imana izabikora sharola mana uzakora imirimo uzirukana satani uzategeka isi yose ime ena talimina peda ata senamenia shalamenia mugenzi we mubwire ngo uhuriye n'imana hano muca hafi imana murahuye mu izina rya Yesu wikwibaza ngo irihe uhuye n'imana muca hafi uhuye n'imirimo y'imana hahana imirimo y'imana irakozwe abantu barira muhumure ihoza amarira yahageze abantu barushe muhumure iruhura barushe hageze abantu bababaye muhumure itanga kunezerwa irahari abantu batare haleluya komera shikama ibintu by'ibyaha mubigabanye mubiterwa no kutizera mukajya gukora forode nahoze ntekereza ngo impamvu isezerano rya Aburahamu ryatinze gusohora ni iyihe nabonye impamvu nk'ebyiri impamvu ya mbere bibiliya iravuga ngo nta kinaniro Uwiteka mu gihe cyashizweho impamvu ni igihe impamvu ya kabiri Aburahamu yigeze kugira intege nke atanga umugore we ndashaka kubabwira ngo ibyo biha imana ntiyari kubikoreramo kuko iyo Sara aza gusama umwana ntiyari kwitwa Aburahamu yari kwitwa yakambira ariko komeza ibyo kwizera utangaze kuzabaho ibiciro bizamuke cyangwa bimanuke abera b'imana ntibaha mu isoko ry'inaha isoko ry'abera b'imana riba mu ijuru icya gatatu kizagufasha ni ugusenga ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Luka 22 hari amakuru ya Kristo agiye kujya i Gorigota yaravuze ngo ngiye kubanza guca mu masengesho i Getsemani ngo yahabiriye ibyuya bisa n'amaraso mu mubabaro mwinshi ngo yasenze avuga ngo niba bishoboka igikombe kindenge ariko igitangaje bibiri iravuga ngo imana imwoherereza marayika ngo amwongeramo imbaraga ndashaka kuvuga ngo iyo dusenze tugira imbaraga tukabona uburyo bwo gusubiza ibihe n'intambara tugashobora kuzibamo tugategereza imana iyo abantu basenze imana ibaha imbaraga icya kabiri imana ikora mu masengesho abanzi baraneshika iyo dusenze abanzi baraneshika abanyamasengesho baterura hakomeye haremereye duherutse kwerekwa igicu kiremereye ngo kishaka kugwira isi
uwagize iyereko ngo yabonye gifashwe n'amaboko y'abanyamasengesho ngo bavuga ngo ntuzamanuka ijwi riravuga ngo abanyamasengesho bariho irishano ntirizagwira isi kubera abantu basenga niwasenga ishano ntirizakugwira niwasenga uzaproteje umuryango wawe niwasenga ibintu bizemera iyo dusenze abarusha baraneshika Esteri yarasenze Hamani aratsindwa igiti yari yasongoye niwe wakimanitsweho navuze ngo senga abanzi bawe waneshwe mwakire neza ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu turi komera amashi ijambo ry'Imana ribaganze ibyaha byinshi biri gukorwa n'abantu badafitiye Imana icyizere ndagira ngo use n'ubombe kamaso dusenge Imana Imana ibabajwe n'abakristo bivanze n'amahanga kubera gutinya ibihe n'imibereho Imana ibabajwe n'abakristo bari ibitaribwa banywa ibitanyobwa kubera gutinya ibihe kubera gutinya ubuzima n'imibereho ninde wababwiye ko bamuvoma hakamye ntabwo aho itorero rivoma hakamye amariba y'abakiranutsi ahora asendereye abantu baceceke basuzugure satani wongere wivuge satani hejuru umubwire ngo shitani ceceka n'amagambo yawe imana dusenga n'inyamaboko imana dusenga irakora imana irashaka kwiyunga n'abantu bagiranye nayo ikibazo babitewe n'ibihe n'imisi bahindurwa n'ibyo bihe baravanga vanze ibyo byababaje umwuka wera satani azana ibirego ngo mupfe ariko imana iravuga ngo oya kristo yabacunguriye Goligota ngo babeho mu mbabazi z'imana nibabeho ndagira ngo uhumirize ku maso gato utekereze ngo none mbanye n'imana muri ibi bihe mbanye n'imana guti gato tubanye dute n'imana sinabeshe kubera ubuzima hari n'abasa hari uwambwiye ngo urumva narayibwiye ngo mbohora nawe iwo uri no wabikora imana ntiyabikora ibyo wakoze ntiyabikora imana niyo kwizerwa kuki abantu banone buzuye ububi ku rwego bari kugambana kubera ibihe yewe ngo urabona ngo runaka ngo yageze kuri baransiga twariganye twarakuranye turaturanye gukora amanyanga ibyo bintu imana irabizi byose nta na kimwe imana itazi izo forode zose imana irashaka kuzibahanduramo mukazikurwamo mugahinduka ibyaremwe bisha mukayibera ingabo zijya kuri tere kongera guhamya ko ariyo kwizerwa ndagira ngo nsenga n'umuntu uri muri iri teraniro uvuga ngo ndashaka kwiyunga n'imana yanjye nahuye n'ibihe ndakiranirwa ahaguruke mu mwanya we mu izina rya Yesu tumusengere umuntu uvuga ngo ndashaka kwiyunga n'Imana yanjye narakiraniwe umugisha ujya ahantu wateguye iyo abantu bavuga ngo Imana itanze umugisha wuzuye ibyaha babwire umugisha w'Imana ntiwabuze aho ujya Imana irabanza ikeza abantu bayo ikabona igakora imirimo n'ibitangaza uri muri iri teraniro uvuga ngo ndashaka kwiyunga na Yesu uhaguruke ngo usengere urakoze thank you ntiwihagarareho Kigali ihemuje abantu iri Kigali itumye abantu bahemuka iteje abantu ubugambanyi iteje abantu ubugome yewe ibihe biraza bikisukiranya bikaba ibihe bikomeye ariko Imana irashaka ko mwiyunga nayo kugira ngo mubona Elona Sandima Pelima ata Taine zona muhagurukane n'abantu badaheruka kwigaburo ryera badaheruka kwigaburo ryera umuntu uzi ko muri riteraniro adaheruka kwigaburo rye ahaguruke muri ritera adaheruka nusha udaheruka kwigaburo rye uhaguru yewe abantu baragiye babimikonjera ibisubizo bari gutanga hanze nibasa n'abatagira imana imana irahari mutange ibisubizo by'abantu bafite imana imana niyo kwizerwa wihagazeho ariko urabizi ko ibinyoma uryamana nabyo ukabyiyorosa dayimoni irakubwira ngo ryama turyame hamwe byuka tugendane ukagenda muri kumwe ikakuzura ariko imana irashaka kweza abantu muri iri teraniro bimwe mu bintu imana iri bukorera aha hantu
harimo kweza abantu bayo yarangiza ikabaha umugisha ibi mbabwira ni byisi dafiti amafaranga yayaguha ariko isi ndi yakweza dusenge abantu bahagaze muze dupfukame twese dupfukame hano amavios biranditswe ngo azapfukamira imana iyizire hano iyizire papa imana nabantu barabapfukamira nkaswayo iyizire urinda wa uburanye imana imana ntabwo bayiburanya ituye mu mucyo utegerwa niyo kwizerwa kandumenya ibyo nibwira nini gambi yanjye nibimbamo nibi mbamo binyandusa bikangire nagira ngo mbabwire ko impanda nivuga nta uzitaba mu izina rya korara ababyeyi impanda hari igihe izavuga mutagiye kurepeta ikavuga mutari buje ku rusengero tawuzitaba mu izina ry'umuryango ngo avuge ngo karame data n'urubyaro wampaye nguru uzitaba mu izina ryawe akavuyo kariho none abano nibageze ku rwego basambanira akazi Imana yarabibonye ariko nje kugutangariza ko Imana itaguranwa ifeza ntiguranwa amafaranga nta cuti yamagara wagurana Imana rinda cyane ibyo kwizera abantu mugabanye akavuyo n'amagambo muri kuvugira mu mahanga epfiriya bababaza ngo Imana yanyirihe dusenge zamuri kiganza cyawe ngusengere nahawe ubutware bwo kugusengera Imana ikakubabarira ikakubohora ingoyi zose zari zikuboshye mana mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga Imana yo kwizerwa no kwiringirwa ihanitse ikirere yatendeje inyanja waduhaye Kristo atubera umwami waduhaye Kristo araducungura yagiriye imibabaro myinshi igorigota yambaye ubusa ku bwacu kugira ngo twambare yarayihemuwe arasuzugurwa kugira ngo tugire agaciro mu bwami bw'Imana iyi si iteye abantu guhemuka abantu barivanze babaye nka Efurayimu ene sandema takita wameze imvi z'urutarutaru abantu bameze nka Efurayimu enala sangena Efurayimu wameze nk'umutsima uhiye uruhande rumwe rimwe barera urundi ntibera baba Kristo nijoro kumanwa bakaba abapagani ahiherereye abapagani ahagaragara bakavuga ko bakijijwe ariko iri teraniro muryatazena eshangona abena ndagushimiye kwira Paulo marayika w'Imana yitanze na enama ngona etikita ndagushimiye kwira Paulo marayika wera yitanze mu bwami ndagushimiye kwa maraso yawe Yesu yejeje uyu mugabo ndagushimiye kwa maraso yawe Yesu yejeje uyu mukobwa ndagushimiye kwa maraso yawe Yesu yejeje uyu mubyeyi ndagushimiye ko utabaranye na korara ababyeyi ukabona umunyago imbabazi zawe zikaba zungutse ndagushimiye ko utabaranye natwe izina ryawe rihimbazwe ukabona umunyago imbabazi zawe zikaba zungutse izina ryawe nirishimwe wese ubugingo bwabo inzandiko zose zabaregaga uzicemo bibiri iravuga ngo kandi nkuko ijuru ryitaru isi niko imbabazi Imana igira ingana ndagushimiye ko none batandukanijwe batandukanye n'ibyabaregaga noneho baririmba noneho bahimbaza noneho basaba noneho bavuza impundu noneho bavuga kugira neza kwawe izina ryawe nirihimbazwe iteraniro ryose tuguhaye amashi menshi kubw'imbabazi zawe ma
ndagira ngo imbabazi z'Imana ubwo zungutse dukomere Imana amashi mwisubirire mu mwanya wanyu Imana irababariye neza ntuzongere gukora icyaha ukundi Imana irakubabariye ndagira ngo dusengane Imana Imana turi gusenga ishobora byose ibibazo byawe Imana irabishoboye umubabaro wawe Imana irawuzi washira ndagira ngo iteraniro ryose rihaguruke dusengane Imana ryose rihaguruke dusengane Imana umuntu wize ko Imana ihinyuza ibihe ibihe bikananirwa Imana igakora ibintu by'imbaraga ndagira ngo nzamure isengesho Imana igushinge ukomere ukomeze ibyanditswe muri wewe ugirira Imana icyizere ujye mu masengesho ibihe nibiza bikomeye uzabibamo Imana izabana na kandi turiho ngo tuvuge ukuri kuko ukuri kurabatura Imana ihimbazwe cyane ndagira ngo dusenge turasenga mu buryo bubiri winginga Imana uyibwire ngo none ngaho nkomeza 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 hanyuma turasenga Imana ikora ibindi mukanya mana mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga ni wowe uhintege abarambiwe utibashije nawe umusubizamo imbaraga twaje kuri sitasiyo y'umwuka aho bera banyweshereza bagakomeza urugendo twaje muri riteraniro aho bera barira ibyo kurya by'ubugingo urugendo rujya mu bwami rugakomeza twitandukanije n'isi tuza imbere yawe ma turasenze mu izina rya Yesu umanure imbaraga zikomeye muri iriteraniro ababyayi bongererwa imbaraga abaririmbyi bahano bongererwa imbaraga abakristo bongererwa imbaraga aba bagore bongererwa imbaraga aba bagabo bongererwa imbaraga imbaraga zawe zize imbaraga zawe zize imbaraga zawe zize imbaraga z'umwuka wera zibe nyinshi muri iriteraniro abantu bagwiza imbaraga bibiliya iravuga ngo abasore b'imigenda bazagenda baruhe bazananirwa bazacogora ariko abategereje uwiteka bazasubizwamo imbaraga bazasubizwamo intege nsha Imana ihimbazwe cyane bibiliya iravuga ngo nibanyura no mu gikombe cyitwa baka bazagihindura ica amasoko imvura y'umuhindo izacambika imigisha bazagenda bagwiza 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 uyu mugore imbaraga ibyamuhigaga bimutinye uyu mugabo imbaraga ibyo yarahanganye nabyo binanirwe tanga imbaraga muri iri teraniro uru rubyiruko imbaraga bahangane na Kigali n'imyuka ikorera muri Kigali imbaraga zawe ma ndagushimiye kutanze imbaraga muri iri teraniro zamura ibiganza wakira imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu zamura ibiganza wakira imbaraga Imana iguhaye aho wananirarwa ahantu wananirirwaga ntuzongera kuhananirirwa Imana iguhere imbaraga muri iri teraniro aya masaha abandi bari mu bindi wowe uri imbere y'Imana tahana imbaraga mu izina rya Yesu tahana imbaraga mu izina rya Yesu tahana imbaraga mu izina rya Yesu abazakiriye batera haleluya imbaraga zawe ma abantu barwaye indwara zidakira bihute dusenge urwaye indwara zidakira Imana ikiza indwara iyo ariyo yose umuntu uvuga ngo nyimaranye imyaka n'abarwara indwara zituruka ku badayimoni ukaba ubizi ko baguhuhera urara udasinziriye nawe urabizi ariko Imana ya Isirayeli irakora namenya amakuru ko Imana igiye gukiza indwara indwara abaganga bananiwe igiye kuzikiza iza abaganga badashoboye gukiza Imana igiye kuzikiza izabaye amayobera Imana igiye kuzikiza wowe gusa zana indwara yawe hano zana indwara yawe hano uwacu yaravuze ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira yarahamaze imyaka myinshi umaze imyaka myinshi ufite uburwayi
ariko Imana igiye gukorera muri iri teraniro mu izina rya Yesu Kristo. Imana igiye kukwigaragariza abarwaye imitsi barakira, abarwaye imigongo idakira barakira, abarwaye imitwe idakira barakira, abarwaye amaraso bari mu mibiri aravavamo. Imana irakiza iyo mitwe idakira, abarwaye amaso barakira, abamaranye igihe imibabaro yo mu mbavu barakira, abarwaye imivuduko barakira. Abantu na atalama shadeta sime ataketa, Imana ya Isirayeli irakiza cyangwa ntikiza? Abantu muri iteraniro, Imana irakiza. Iyo dusenga ikiza indwara, murabihamya ko Imana yakiza? Ndagira ngo duhamagare Imana ikiza indwara mu izina rya Yesu. Mana mu izina rya Yesu Kristo, Imana y'amaboko akomeye cyane. Abadogiteri bariho mu isi, ariko hari indwara badashobora gukiza, hari izo batajya bashobora. Uyu muntu urwaye urutugu, uri Imana yarukiza. Za rubaga impande urazikiza, uri Imana ikiza. Za kanseri, za sida zirakira iyo dusenze. Abadayimoni b'indwara barahunga iyo dusenze. Aba badayimoni nibave muri uyu muntu mu izina rya Yesu, katika jina la Yesu. Uyu muntu wagizwe imbata n'abarozi, none turamena guriza imbaraga katika jina la Yesu. None hawa mbaraga mbiwerekura katika jina la Yesu. Wateje uyu mubyeyi kuva amazi gihe kirekira va, ariko uri Imana ikiza. N'uwarumaze 12 uri Imana yamukijije, kuko uri Imana ikiza. Ngo yarize yagukoraho gusa, uwo mwanya icyago kirakama. Ashima Imana, imbaraga zawe ziragaragara mu izina rya Yesu. Rambura ukuboko kwawe, rambura ukuboko kwawe gukiza kuri iyi mitsi mu izina rya Yesu. Abarwaye za rubaga impande none aha nibacire katika jina la Yesu. Abarwaye za pararize, abantu bumva bababara iruhande rumwe, enopesa getangena, ndamenaguriza imbaraga uyu mwuka wa pararize, ndawirukana mu izina rya Yesu. Wa mbaraga z'uburwayi we, rekura uyu mugongo, aya magufa mu izina rya Yesu. Va mu nda y'uyu mugabo. Abarwaye ibifu barakira, Imana irakiza. Abarwaye ibifu barakira mu izina rya Yesu, katika jina la Yesu. Wambaraga mbiwe ndakwirukanye katika jina la Yesu. Uyu mwuka mubi utuma abantu b'Imana barara badasinziriye, ndakwirukanye. Rekura ubuzima bwabo nonaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amaraso ahumanye n'ahumanuke. Turi muri iteraniro, turahamya ko Imana ikiza. Shimwa mana yagakiza, shimwa mana yagakiza. Ndagushimiye cyane mana, ukirije indwara muri iri teraniro, kandi ubyikoresheje imbaraga zawe zikomeye. Oneta atikita penima andanema, n'uyu wavuvukaga uramucijije, izina ryawe nirihimbazwe. Umaze wisereri burundu nonaha, isereri irashize. Amina deloma senima taketita ndoma, Imana iriyerekanye, Imana iritamuruye. Ndagushimiye Uhoraho, uhimbazwe ma. Tugukomeye amashi menshi. Imana iravuze ngo ikijije indwara muri iri teraniro. Mwayikomeye amashi, Imana ikijije indwara muri iri teraniro. Imana iravuze ngo ikijije indwara muri iri teraniro. Imana iragukijije mama, Imana iragukijije papa, musore Imana iragukijije, muko Imana ikijije indwara muri iri teraniro. Tuyikomera amashaba yifite icyizere. Imana ya Israel ikijije indwara muri iri teraniro. Abakiyizera batera haleluya. Sawa. Muhaguruke kandi. Muhaguruke kandi. Imana irakora. Amarira ya Sara yavuyemo Isaka, amarira ya Hana yavuyemo Samweli. Yosefu ari mu ngoyi
yaba igikomangoma ntawakwiringa imana bimuhe mukire ntawayikoreye ngwa korwe ni ntawakwiringiye ntawakwiringa imana bimuhe mukire ntawayikoreye ngwa korwe n'isoni. Uri Imana ifite imbaraga nyinshi n'ubutware n'ubushobozi n'icyubahiro, imisozi itararemwa kandi sitarabumbwa, uhereye kera kose uri uko wahoze. Oh haleluya, haleluya! Urema ijuru n'isi wakoresheje ijambo. Imana ihimbazwe cyane. Imisozi n'ibibaya byaremwe n'ijambo ryawe. Waravuze ibintu bibaho, warategetse birakomera. Impamvu yo kukuzanira ibyifuzo nuko tugufite nk'Imana ikora. Ibihamya turabifite birahari, wakoze iby'imbaraga turabibona. Dushingiye kuri ibyo tukuzaniye ibyifuzo mu izina rya Yesu. Amaboko yawe akomeye naramburirwe muri iri teraniro. Wiyereka abantu bawe Mana, abantu bawe bakwandikiye, kandi uri Imana izi gusoma. Uri Imana izi gusoma. Urwanirira Abisirayeli ngo wakoresheje inda, ukoresha ibibugu, ukoresheje ibikeri, ukoresha umwijima w'igikorwaho. Bijya ku rugamba birarwana, Abisirayeli barasohoka. Imana ihimbazwe cyane. Uri Imana itembesha imigezi mu butayu. Abantu bawe bari imbere yawe Mana, iyereka abantu bawe Mana, bafite ibyifuzo. Kora imirimo muri iri teraniro. Haleluya, haleluya! Uri Imana yera. Tanga akazi muri iri teraniro. Tanga akazi muri iri teraniro. Tanga akazi muri iri teraniro. Haleluya, haleluya! Tanga akazi muri iri teraniro. Kingura imiryango y'imigisha mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana yo kwizerwa. Ishurira abantu bawe amadeni Mana. Iri teraniro ririmo abantu bafite amadeni. Ishurira abantu bawe amadeni Mana. Uri Imana yishura amadeni. Umupfakazi yari mu mwenda, umugabo we yari yarafashe ngo asange umuhanuzi, aramubwira ngo dufite ideni, umwishyuza yaje. Muri iri teraniro harimo abantu bari kwitaba telefone zibishyuza. Iya Eloma itamurure Mana we, itamurure mu izina rya Yesu. Kora imirimo n'ibitangaza, kandi utange gushumbushwa. Abantu bawe bashumbushwe. Iby'inyenzi na kagungu byariye mu izina rya Yesu. Abantu basubire mu mirimo yabo. Abantu bagambaniwe, uri Imana yabarenganura. Renganura abantu bawe Mana, abantu bawe Mana, batabare Mana. Harimo abantu barira, barira, baboroga, barara, barira. Ibyo bimaze imyaka n'imyaka. Uri Imana yahoza amarira. Kora imirimo muri iri teraniro mu izina rya Yesu. Shira mu mahoro abo bacurira ingani mu izina rya Yesu. Uri Imana yera. Tanga urwandiko rw'inzira. N'uyu muntu ukeneye inzira, tanga urwandiko wa Mana we. Aba basore bayinkwano, tanga nema atikita. Subiza aba bakobwa Mana, subiza aba bakobwa Mana, barimo barakugisha inama. Tanga inama muri iri teraniro. Subiza ibi byifuzo Mana, subiza ibi byifuzo. Gusha imvura y'umugisha abantu bawe bakubone. Gusha imvura y'umugisha abantu bawe bakubone. Iyerekane Mana. Ola losenoma. Urakoze uwera we, urakoze uwera we. Ndagushimiye kutaremererwa. Urambwiye ngo imitwaro ya bose ntabwo yakuremerera. Ufite ubushobozi bwo kuyiterura, ufite ubushobozi bwo kuyikorera. Ndagushimiye kutaremerewe. Ndagushimiye kukoze imirimo. Ndagushimiye ko wiyerekanye. Ndagushimiye ko witamuruye. Ndagushimiye Mana ko wanze ko uyu mugabo aseba. Uhimbazwe wa Mana we, ko wanze agasuzuguro yasuzuguwe. Himbazwa wa Mana y'agakiza we, ugarutse ku bantu bawe Mana. Shimwa, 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 ugarutse ku bantu bawe. Tugukomeye amashi menshi. Komerwa amashi n'abakubaha, komerwa amashi n'abakwizera, komerwa amashi muri iri teraniro. Uriyerekanye Uhoraho, uritamuruye Mana. Cyubahiro ni icyawe. Abantu bizeye Imana batere haleluya. Wera tera haleluya, tera haleluya.
yambwiye ngo hari abantu bari bamaze igihe mu rwobo, baratawe mu rwobo, ngo amakuru yose bayumviraga mu rwobo, mu isi y'umwuka bari mu rwobo. Numvise ijwi rimbwira ngo Imana ikuye abantu mu rwobo, ahantu bari barashizwe mu rwobo. Nayikomeye amashimana ko ari yo kwizera. Imana ikuye abantu mu rwobo, ahantu bari bamaze igihe.